ibihe byiza cyane kuri mwe mwese mudahwema kutugaragaza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. Uyu nanone akaba ari umwami w'umwana nk'ibisanzwe njye nk'abandi umwami muto. Reka nkwifurize gukanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo amakuru yacu ujye ubasha kuyabonera mu bambere. Mbere mbere yo kwerekeza muri Canada yasigiye ubutumwa abakunzi b'imyidagaduro nyarwanda bavuga ko hari ihangana cyangwa se icyo twakita battle ye hamwe na Bruce Melody. Mbere yavuze ko bitewe nuko amateka y'u Rwanda rwaciyemo nta mpamvu zo guhangana na Bruce Melody. Gusa reka mubwire ngo Mbere agiye kujya mu gutaramira muri Canada, azahava agaruka gukora ubukwe na Pamela. Murabizi neza ni vuba cyane, ni kuri ano matariki, ni muri aya mezi nyine tunaye muri aya mezi ko ni muri uku kwa 12 nibwo afite ubukwe. Ni ubukwe bugiye kuzabera muri Kigali Convention Center, numwe mu bukwe bwitabiriwe n'abantu benshi, aho ubu bukwe bwe kumutwerera cyangwa se kuzabukurikina ku website yiwe biroroshye cyane. Ni ibintu byagiye bitangazwa cyane. Mbere rero agiye gutaramira muri Canada, ariko mbere yuko agenda ajyanye ikiganiro n'itangazamakuru banamubaza kuri bato yiwe hagati ye na Bruce Melody, avuga ati icyaba cyiza nuko twazakora igitaramo tugashimisha abakunzi bacu njyewe na Bruce Melody, kuko twebwe nta hangana, ntago dukwiye guhangana dukurikije amateka igihugu cyacu cyanyuzemo. Nta hangana dukwiye kugirana, nta hangana nkwiye kugirana na Bruce Melody, ahubwo twe ubwacu turi abahanzi dukwiye gushimisha abakunzi bacu. Turi abahanzi dukwiye kuba dushimisha abakunzi bacu kugira ngo tubeho duhanganye. Mbere rero reka tuvuge ngo agira urugendo rwiza, ahirwe mu byo agiyemo. Reka mbereke imwe mu ma video Mbere arimo asezera agiye kujya muri Canada, bavuge ngo namwe mukomeze muryoherwe n'ibiganiro tuba twabateguriye. Gusa ntibagirwe gukanda subscribe no gusiga comment y'ukuntu ibi bintu ubifata cyese n'ukuntu like iyo ubonye bimeze gutyo kumwa ese bundi weho yo bato ubundi irakenewe we wayikora ntabwo nashaka kusibaza ntabwo reka gisubize gutyo bitewe n'amateka y'igihugu cyacu cyagize nta bato dukeneye hano. Now to go straight to the answer, habaho igitaramo cya Mbere na Bruce Melody runaka, tukaza tugashimisha abanyarwanda, tugashimisha abafana ba Bruce Melody, tugashimisha abafana ba Mbere, abantu bagataha banezerewe. Hanyuma ijambo bato bibe anile ntago ijambo ryiza mu ntago isere. Okay Ben, twakubwira ngo ugire urugendo ruhire, gira ikintu ubwira abanyarwanda bakurikiye Nyarwanda cyane, ndetse n'abantu bari muri Canada cyangwa se muri North America. Mwese muze twitabire Rwanda Youth Convention. North America irabari one in a book. Thank you guys.